Bakunzi b'ikinamico Turindane, tubahaye ikaze. Nimutere agatebe hafi ya radiyo zanyu, dukurikire ikinamico Turindane, twumve ibera mu muhanda duhora tunyuramo buri munsi tujya gushaka ubuzima. Mu ikinamico Turindane tumenya igikwiye kugira ngo tugere iyo tujya amahoro. Turindane, turindane. Turindane. Manyusi we, ari bambwiye mwangu urashaka moto. Ese niwe musaza nyenye? Eh. Apo ubwo ari wowe ntabwo mpenda. Ubwo rero nihe tugiye ngo numva ko ndaguca mbizi ko abasitari sha mwebwe ngo mubaga mugafite mwa. Tuyafite tuvuye avuye. Ndaheze, Manyusi, Dufite akamashini Manyusi. kayakora ahubwo. Ubwo rero ntahazi, reka twebwe tugende, ubwo turabimenya tuhageze. Embo hakira kasike none. Ambara neza, funga naho imbere itaza kubura. Twakwanya tugende. Se kutihuta kare nakubwiye ko ndi gukererwa? Ariko umwana ubwo warenze ku muvuduko mwa ukaba uri gutwara gute ko? Ah, kandagira moto wane. Uzi ko wagira ngo urahagaze. Oya oya, have have, umuvuduko mwiza ni ubu. Ntiwabonye ko icyapa twanyuzeho cyanditsweho 60? Reba, reba hano mu rushinge, uri ko sateri mu rushinge rumwe. Ariko uzi ko ngiye kuba MC koko mu bukwe bw'abandi koko? Kandi ntanakerewe. Coordinateur none atangiye no kumpamagara. Kuba musi mu bukwe. Uzi ko nanamwihoreye. Izi saha mwa. Ah, twara ibyo utwara abantu Rero bembaza nawe byinshi. waryamiye shahu, ariko ihangane ni akanya gato turaba tugeze. Ye baba we, noneho n'umugeni nawe atangiye kumpamagara, ariko simwihorereye. Oui, allo? Ariko muti uriye koko? Ndimo kuza, ndimo kureba ihema muri metero nk'eshatu kabisa no gukata ikona. Ndimo kuza rwose sister, ni ukuri uwo muranaje rwose. Oya, wimbeshya se nyine, uzi umwanya bakuru bamaze bahagaze ku irembo? Urabona ukuntu nyiciye ubukwe koko? Oya, ni ukuri kw'Imana naje, ahubwo nkupira nkupira nkupira, naje nkugezeho nkugezeho nkugezeho, ni ukuri kw'Imana, ni ukuri kandi ni ukuri kw'Imana. Gusa moto nagusabye, niba rwose utazi gutwara moto umbwira none numve nshaka undi kabisa. Wakwakisere moto njye nkageraho nica ubukwe bw'abandi. Ariko Wowe mwa ubundi kugenda gakeya. Yakwishyura ushaka we, ntwara ntwara. Ubwo saha tugeze turakatira mu guhe muhanda? Mbwira vuba Manyusi tutaraharenga. Harya niyehera niba kati iburyo, oya nakwibumoso, reba reba ni imbere ku Ngo hehe? Ni imbere ku kapa Ibumoso kinuza. he? Egera imbere turebe ariko. Ahagana hehe isi kandi? Egera imbere mu ikorosi ry'iburyo. Wari umbwiye hepfo. Eh? Mana we, yica, urabona ukuntu wari tujya batugomba. Ariko se sohote arimo kugira. Nyine uburyo ntahita nkomeza imbere ntibaba badutubuye. Ngaho ndebera none nk'ubu ngubu ukomeje ibumoso kandi ndi kukubwira ko turi kujya kuri sare iri iburyo, banyura ngaho iburyo katari ese wowe uri gutwara utari kubura? Umva se we. Kuki uri kunyura ahantu ntakubwiye wakase tugasubira inyuma kunyereza kuko ukomeje se? Nkomeje se atari uko wari utumye batugomba. Kawe none hagarara nyine. Nyine hagarara dusubire inyuma. Ariko urabona ahangaha hano turatari muri sense ni. Ese wanyuzemo tukagenda? Nyine itonde, ntabwo byemewe no gusubira inyuma aka kanya. Gute? Biradusaba kuja gukatira hirya kwa rando tukagaruka. Mana yanjye we, none ndebera ndagira ni koko ubu ngubu. Ihangane. Ubu urajya kuzenguruka iriya hose ugaruka ukatiye hakurya hose, ari ukubera utu tuntu tw'uturabo turi ahangaha twonyine dutandukanye umuhanda. Reka nkwereke, umva umva ukuntu umeze. Hagarara njye mvamo ntambuke n'amaguru, none njyewe nitegere ndi niba ari ukuntu ugiye kugenda. Tumanyoreka nkubasa. Ariko ntabyo umbaza, uri kunyereza we Nyine twara. itonde we, ninjye wize amategeko y'umuhanda. Wowe urankanga ukashaka kunyobora uko ushaka. Nk'ubwo mpagaze aha hantu hatemewe, amafaranga banca wagishura wowe. Ndebera none coordinateur arampamagaye. Birakureba. Baranyica noneho. Nanjye ndi mu kazi kanjye. Allo, oui, ndakumva ndakumva. Niko ibi bintu byo guhemukira abantu kuko wumva bizakumara. Umva. Kwishyura amafaranga. Umva boss, ni mama y'Imana, ndi kureba ihema, urumva ngeze neza neza hano kuri aka gahanda kamanuka niho ngeze. Ngo ugeze hehe? Ku gahanda kamanuka neza neza hariya kunuza, ahubwo nkupira nkugezeho. Mubaze mubaze Urimo neza. urabeshya wowe, niko nkubwiye. Ni ukuri naje naje naje. Aho uje urahazi neza cyangwa nkuyobore? Ongera unyobore, ongera unyobore. Mpereza uwo motari kwanza muyobore. Akira mubwire. Allo, ngo ni hehe? Mugeze hehe dabo? Aha tugeze, reba turi kuri dodani hafi ya feruje, munsi ni ipoto urenze ku mushipuri. Niba ari aho mugeze rero, mumanukire aho ngaho, muragenda nimugera ku nzu ifite amadirishya abiri muhagarare aho ngaho. Ku nzu ifite amadirishya? Amadirishya abiri. None ko inzu zose zigafite turamenya ari iyihe? Umva, ndakubwiye ngo ni amadirishya y'umutuku, yewe wa mumotari we, nawe nagakutumba. Ariko rero Egera imbere turebe hano ku gahanda. Aka gahanda shamana umva, mu bagenzi bose natwe niho mugenzi ugiye kumbera ikigeragezo. Niko motari. Yego, ndakumva none ako Urimo gahanda. uranyumva? Ndakubwiye ngo wowe manukira aho ngaho, urabona umuhanda utambika ugana ruguru y'umudugudu, uranyumva? Umva, gerageza uvuge vuba, dore ntwaje akaboko kamwe Umva. kuri telefone. Tega amatwi wowe unyumve. Yewe. Wowe manukira aho ngaho, urabona umuhanda utambika ugana ruguru y'umudugudu, urabona ahantu bateye agashishi ka biswi hari hamwe, urumva? Agashaka urwara, ariko urumva kuko aho hantu ndahamenya mwokagira Imana. Umva, ndakubwiye ngo wowe utambikiye umuhanda, nubona umutaka wa MTU, uzamuke ugere ahantu hari abana babiri bari gukina umupira, urumva? Hanyuma umanuke ku mukindo, urabona ahantu hari amatente, urabyumva? Gira vuba kandi wute. Ayiwe! Tu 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 tu. Telefone yaguye. Ngaho ndebera noneho na telefone yanjye noneho arayimena. Ariko se nyenye, wowe uri mu biki? Uri gutwara ute wowe? Ayiwe, Ayabanje data we! Ayiwe, uzi ko umenya itara ry'abandi? Iyi modoka noneho ukuntu ihenze we, barari kwishyuza. Urishyura iki? Urishyura iki? Atari wese unkoresheje amakuru. Zose uri kumangamanga, utwaratwara mu buryo bw'akajagari. Genda ziba niho unkoresheje amakuru. Genda maze. Amatelefone ngo nyivugiraho kandi ntwaye bitemewe. Ngaho unyumvire, maze unyumvire. Njye se ngukoresha amakosa? Njye niwize amategeko y'umuhanda? Amategeko y'umuhanda. Ndabona umukire uvuyemo none uramubwira ko umugonze, noneho umuturutse inyuma. Itara rya miliyoni. Navuyemo ameze nk'imbogo yaraka. Urarimenya, arakwica. Ngiye kuziryama. Mama ye! Bite mota, kuki ungonze unturutse inyuma ukawunyangirije gutya? Urabona biragenda gutya? Ariko bosi, ni wowe mufunganye rwose. Mufungana se wowe gutwara urabizi? Oya, umva se mwa, ubonye amaferi y'amamodoka ifashe nk'ajimbwa, ahubwo twari dupfuye. Yaratwishe. Imana idufashe, dutabaye amakosa ntabwo rwose shoferi. Ngo ndabafunganye? Uradufunganye kabisa. Nuko si intera ijya hagati y'ikinyabiziga n'ikindi? Oya. Ubu mwayubahirije? Oya, nawe reba ukuntu uhagaze, reba ukuntu uhagaze. Kwanza reka nkwereke. Iki? Reka mpamagare traffic police. Ngaho umva. Izidukize. Ngaho kandi ariho tugonze. Alo? Mwiriwe afande. Umva se. Umumotari arangonze hano ku muhanda w'amabuye. Oh, nimuze mudufashe rwose. Shoferi. Ndabona afite n'amahane menshi. Umva shoferi. Nimubanguke. Ariko turangize ikibazo nk'abantu b'abavandimwe, tutagiye mu mpaka. Oya, reka baze. Umva rero manyusi. Iki? Tumanze twumvikane iki kintu. Ni ku izina ry'Imana, wowe nkoresheje amakosa, umenye ko ibintu byose baranca ariho urabyishyura. Munyumvire. Ni wowe urabiriho. Ngufasha se kwishyura se? Njyewe ni njyewe ugonze? Icya mbere, ntuzi iyo wari ugiye. Ngenda atwaye, ngenda atwaye. Niba udatwaye, nawe wari kutuma mvugira Ibyo kuri telefone birakureba. kandi Njyewe nta na bitemewe. perimi ngira, nikerera ubukwe bw'abandi, none urimo kumbwira ubusa. Turindane. Mwumvise ko abagenzi bashobora gukoresha abashoferi n'abamotari amakosa, bigatuma hashobora kubaho impanuka, abantu bakahasiga ubuzima cyangwa se bagakomereka. Turindane, undinde nkurinde, tugereye amahoro. Umutekano wo mu muhanda ni inshingano zacu twese abawukoresha. Ikinamico Turindane ni buri wa kane saa 1 z'umugoroba kuri B&B FM. Wanadukurikira kandi ku mbuga nkoranyambaga zose za Polisi y'u Rwanda. Umutekano wo mu muhanda n'amategeko yawo tubigira ibyacu tutagombye guhagarikirwa. Ndinda nkurinde gukora impanuka. Turindane, turindane. Turindane, turindane.